Ku nshuti za Kabagema TV turabasuje cyane turongeye turagarutse. Mu bintu tugiye kuganiraho ni ibigendanye n'impunzi zijya mu gihugu cya Amerika, ariko tutarajya muri Amerika muzi ko ku mpunzi ziza muri Canada ho biracyakomeje nta cyahindutse, ndetse hiyongereyeho n'indi gahunda yo kujya bazana impunzi, ntabwo ari nk'impunzi ahubwo ni abantu basa nk'aho bize mu buryo bafite ubumenyi nka experience yenda mu mashuri mu by'amabanki, cyangwa bakaba bafite impamyabumenyi muri construction, bari kuza mu buryo bwitwa express entry in Canada. Ubwo abo ngabo bahita bahabwa akazi ndetse bakabona n'ubwenegihugu bwa Canada. Abandi ni ba bantu bize ibintu hano muri Canada, bakaba baraje ari abanyeshuri ariko bageze hano bakiga ibintu byitwa ibi byo gufasha abantu bakuze, ku buryo niba ubifitemo impamyabushobozi biguhesha inzira yo kuba wabona ubwenegihugu. Ntabwo ari byo tugiye kugarukaho rero, ahubwo ni hari impunzi nyinshi ziba ziri muri Afurika zisa nkaho zigiye kumara hafi amezi abiri zarahagarikiwe kuza muri Amerika. Impamvu yabiteraga ni uko haje, urabona Trump akimara gutorwa hari inkundura yaje kwimura abimukira, hagiye cyane cyane abo muri Afurika benshi mu bihugu byinshi bya Afurika. Muri Amerika y'Amajyepfo baragiye baranabahambirije indege zagiye zibakira nk'aho twagiye tubibona muri za Haiti, muri za n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero ndetse yahise afatiraho ko ahita akuraho n'icyo bita USAID, kandi USAID yafashaga abantu benshi ku isi mu bigendanye n'imirire, ibigendanye n'imiti, yafashaga abantu, igenda ifasha abantu bo mu mpunzi. Bisa nk'aho ari ikintu cyahise kijya hasi kubera icyo kintu. Ikindi Trump yagarutseho ni ikigendanye n'impunzi, ndetse afunga n'ama ofisi y'impunzi harimo za OIM, ahita afungana n'utundi dushami twose dushamikiye ku bigendanye n'iby'impunzi, ndetse uzi ko hari n'abahise bahagarara ntibaba bakije hano muri Amerika. Ntibaba bakije muri Amerika, ariko Canada ho byarakomeje. Impamvu rero yenda tugarutse aka kanya ni uko ubu ngubu mu minsi ishize bamaze igihe barimo babivugaho mu bagendanye n'abanyamategeko bavuga ku bigendanye n'iby'impunzi cyangwa ku by'abimukira baza muri Amerika, ndetse barabisuzumye neza basanga ari ngombwa ko bagomba kuba barekurira impunzi ziva hirya no hino mu isi zikaba zaza muri Amerika. Turabihuza n'uko rero hari n'abandi baza bajyaga muri Amerika, hari abagiye kwigayo nabo bari barahagaritswe, ku buryo bari gusaba nk'ibihugu bimwe na bimwe kuba hari ibyangombwa bagomba kuzuza kugira ngo babe bakwemererwa. Harimo nk'ibihugu byo muri Pays de Galles barasabwa kuba nk'intambara zashize, bakabona nabwo kuzajya bohereza abanyeshuri babo bakajya kwiga muri Amerika. Ku mpunzi rero bisa nk'aho bimaze kugera kuri 80%. Kuri iyo 80% ni uko harimo mu byo baganiriyeho, cyangwa se abanyamategeko bashinzwe abimukira binjira kuri guverinoma ya Trump, ni uko basuzumiye hamwe basanga icyemezo cy'impunzi zazaga muri Amerika zigiye kuzajya zongera kujya zijya muri Amerika. Ikindi cyo basuzumyeho ni ikigendanye urabona hari abantu baza muri Amerika bakaza baje kubyara, ariko ubwenegihugu bwabo ari ubwo mu bindi bihugu, ariko umwana uhabyariwe cyangwa se uvukiye muri Amerika agahita abona ubwenegihugu bwa Amerika. Ibyo nabyo biri mu bigiye kuzasuzumwa bikaba byakwigwaho ku buryo bishobora kuba byakongera bikagaruka mu rwego rwo gufasha rwo kongera abantu no guca akajagari kari kabirimo, kuko hari n'ababigiraga nk'aho bigasa nk'aho byabaye nka bizinesi. Ikindi rero ubwo bitewe n'uko nyine icyo cyemezo bagenda bagisuzuma neza cyo kuba bakongera kuzana impunzi muri kino gihugu, ni uko icyo bagarutseho nyirizina ni uko bimaze kugera kuri 80%,
igisigaye ni ukongera bagafasha bakareba izo mbogamizi zose muri rusange zari zirimo bakazikuramo, zamara kuvamo noneho bagafasha za mpunzi gutangira kuza muri Amerika. So nk'ikintu yenda ikintu rero turi gusoza nk'abantu bari mu nkambi yenda nabwira ni uko hari ibintu baba basabwa. Hari ikintu bita imbogamizi ziba ziri mu madosiye, icyo basabwa ni uko bazikura mu nzira, harimo gushaka nk'ibyangombwa. Ikindi harimo kwegera amaofisi ya za HCR ukabaza kugira ngo usobanukirwe, umenye n'amakuru ya dosiye yawe uko ahagaze, ndetse n'imbogamizi zaba zirimo zose, kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi niba bafunguye batazasanga nawe hari utundi tuntu tw'uturitije dutuma utahita ugenda byihutirwa. Ikindi harimo nko kwirinda ku bantu, yenda kwirinda nk'icyaha cyatuma wagwa mu mutego yenda bakaba wafungwa, kuko nabyo biri mu bintu byaguhagarikira dosiye. Ikindi ni ukureba ku bigendanye niba hari nk'uburwayi yenda busanzwe bwatuma se uturira indege, ukaba wakwegera kwa muganga bakaba batangira kuguhereza imiti igufasha cyangwa se kukuba hafi, kugira ngo igihe cyo kurira indege nikigera bitazaba indi mbogamizi yaguhagarikira kuba wajya muri Amerika. So rero turabashimiye cyane ku nshuti za Kabagema TV, ni ukuri ku bantu bakomeje gukora subscribe, natwe tuba tubahabereye tubashakira amakuru agiye atandukanye, kugira ngo mube mwamenya ibintu by'ukuri kandi biri ku murongo. Nari maze igihe ntabigarukaho kuko ntabwo nari mbifiteho amakuru, ariko muri iyi minsi rero tugiye kuba twashaka ukuntu twajya tubamenyera amakuru, ndetse n'igihe bazafungurira 100% tugahita tubibamenyesha, n'ibihugu bazaba bafunguriye tuzahita tubibamenyesha, kugira ngo n'abantu bari muri ibyo bihugu bafite gahunda yo kuba baza muri Amerika batangire bitegure, cyangwa se bagire utwo tuntu tw'uturitije bakura mu nzira, kugira ngo ejo bitazababera imbogamizi. Murakoze cyane, Imana ibarinde.